Mwaramutse nshuti bavandimwe, aho bukeye n'aho bwije turavuze ngo ni mwiriwe. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Dusome mu rwandiko rwandikiwe Abakorinto rwa kabiri, igice cya 10 no ku murongo wa 11. Haragira ngo: "Uvuga ibisa bityo yibwira ibi, yuko uko tumeze ku magambo yo mu nzandiko tudahari, ariko tumeze no mu byo dukora duhari." Amen. Uru ni urwandiko rwandikiwe Abikorinto, rwanditswe na intumwa Paul. Yari ababwira hejuru yo gukorera Imana. Aravuga ngo uko tumeze mu nzandiko tudahari, n'igihe twari iwanyu niko twari tumeze. Ati ntimugire ati ni inzandiko gusa mpanandika mukabisoma mukibwira ko njyewe Paul atari ko meze. Uko meze mu nzandiko, amagambo yanje uko muyasoma, n'igihe twobona na live niko meze. Yarashatse kubabwira ngo muza musa n'ibyo muvuga, ntimukaza musa n'ibyo mukora. Muvuge bimwe. Ni ukuvuga ngo abantu ubu nyine uri mu gusanga ururimi n'imikorere byaratandukanye, kandi ibintu biza bikorana bya hafi byihuse ni ururimi n'akuboko n'ijisho. Ibyo bintu birakorana. Ni ukuvuga ngo ururimi ruravuga, ukuboko kukaba kwakoze. Arababwira ngo uko mutuzi mu nzandiko, amagambo yanje, urwandiko rwa mbere mwararubonye iwe, yayibwiraga ko urwa kabiri rwabagezeho ariko rwaje gutakara. Uru ni urwa gatatu. Aravuga ngo uko mutwumva mu nzandiko, uko munumva mu makuru, niko meze n'ubundi mpibereye. Rero kuvuga hejuru yo gukorera Imana, abaririmbyi baravuze ngo gukorera Imana nta ruhombo rubamo. Impano nziza yo mu buzima abantu bagomba kwifuza no gusengera no ukayifungira ukaja mu mafungu ni gukorera Imana. Iyo niyo mpano iruta izindi zose, ni ugukorera Imana, kuko izindi mpano zose zizasigara hano. Woba apôtre, woba bishopu, woba archbishop, woba pasiteri, woba umuhanuzi, woba umuririmbyi kabuhariwe, wogira izindi mpano zindi zose, wo kwerekwa, wohanura, wokura ibiheko, wokora ibyo wokora byose, ibindi byose, izindi mpano zose zizasigara, ariko gukorera Imana ntibizasigara. Tuzajana n'imirimo yacu. Yesu bigeze kumubaza ngo ese tuzabatandukanyira kuki? Ati nta kindi. Ntiyigeze avuga ngo abatanze haleluya cyane, abavuga mu ndimi nyinshi, abandika amandiko, ababwiriza neza, uririmba abantu bakaja mu mwuka, umucuranzi. Nta kindi yavuze. Yaravuze ngo muzabamenyera ku mirimo yabo, muzabatandukanyira ku mbuto, kuko umuntu yera imbuto ziwe. Paul arababwira ngo uko twe tumeze mu nzandiko, niko tumeze no mu bikorwa. Gukorera Imana nta ruhombo rubamo. Muri ibi yaravuze ngo gukorera Imana ngo nta ruhombo rubamo, ngo gupfa kuba gusa ubikoze ubikunze, hanyuma nawe wirebere. Umwanditsi yaranditse aravuga ngo umuntu wese wabyawe n'umugore arama igihe kigufi, iwe ashiraho ngo cuzemo n'imiruho hano ku isi. Dufite igihe gitoya kandi kinaruhije. Ariko ikintu abaririmbyi muri ibyo yaje kuvuga, aravuga ngo abantu bose bazaguherekeza, inshuti n'abavandimwe n'ababyeyi n'abana n'abake, bose bazaguherekeza kuri wa munsi, ariko ngo usigare wenyine. Gusa ikintu muzajana kitazatandukana nawe ni imirimo. Ubundi umurimo niryo zina ryawe neza, kuko umuntu yitwa intwari ari umurimo yakoze runaka. Kurya umuntu si izina ry'umuntu si ryo riba intwari, ahubwo ibikorwa nibyo bigira rya zina kuba intwari. Ugasanga izina ryawe riramenyekanye ntirishira, kuko imirimo ntizishira. Imirimo nico kintu kitagira igihe, imirimo ntizigendera mu gihe, ariko abantu twe turabanyegihe, kuko hari igihe canje kizarangira, ikinyejana ndimo. Ikinyejana cyanjye kizarangira, haza ikindi kinyejana c'abandi, ariko imirimo bakoze ba Daniyeli n'ubu turacayivuga. Imirimo yabaye mu Egiputa, ubwoko bw'Imana, Mose abashoreye, turacayivuga. Imirimo ya Yeshuwa na Karebu turacayivuga. Imirimo ntizishira, imirimo ntigira igihe, imirimo niyo izikorera inyuma y'igihe, imirimo ntizigengwa n'igihe. Ni ukuvuga ngo dukore neza turi mu gihe cyacu, n'igihe tutazaba tugihari imirimo yacu izavuge. Kandi umupagani ntuzi umubwiriza ngo yumve, ahubwo uzi umwereka, uzi umukorera, kuko ikintu cumvisa kija mu matwi cyane kurusha kuvuga ni ugukora. Loudspeaker ivuga cyane, mikoro ivuga cyane, kugira ngo ibyo ukora, ibyo uvuga byumvikane, ni uko ugomba kubishyira mu bikorwa, kuko umurimo niwe uvuga neza kurusha wowe uko wabitondekanya. Amagambo dukoresha, iyi alphabet dukoresha ni ngufi, ni 26 alphabet A B C D, ni ngufi, ariko imirimo yawe irusha alphabet ubwinshi. Kubwira umuntu ngo bigenda gutya, bigenda gutya, bigenda gutya, nagira amagambo make, nagira amagambo make adashobora kumvikana, ariko iyo nkoze ni ukuvuga ngo arabyumva, n'umwana we azaza abyumve, n'umwuzukuru we azaza abyumve, n'umwuzukuruza we azaza abyumve, kubera imirimo yakoze. Gukorera Imana ni umusaruro wa hano ku isi, niryo zina ritazibagirana hano ku isi, no mu ijuru niyo mirimo tuzashikana. Ni ukuvuga ngo gukorera Imana nibyo mu isi no mu ijuru, kuko ibindi byose tuzabisiga. Kubwiriza bizasigara, ayandi byose bizasigara, icyo tuzahurukana ni imirimo. Ariko igitangaje, igiteye ubwoba, nuko turi mu gufata impano nziza yo kwifuzwa, impano nzima, impano ihenze kurusha izindi, tukayibika. Turi mu gufata ubutunzi bwacu, urebe kubukorera imwe Imana, tukaburya. Ni ukuvuga ngo turi mu kurya imbuto igihe cyo gutera kigeze, kuko igihe ufite ni kigufi, n'ubutunzi ufite uri umuzamu wabwo, ntabwo ari ubwawe. Nimba ufite inzu, amazu, uri umuzamu wayo. Nimba ufite imodokari, uri umuzamu w'amodokari. Nimba ufite amafaranga kuri konti, uri umuzamu, kubera ko ufite password ubu nyine, ariko si ayawe. Ariko gukorera Imana nibyo bintu byawe uba wambukije ibyawe, n'ibirya wakoreye mu Imana. Gukorera Imana ntibigira umupaka. Uza usanga twiga histoire no mu bindi bihugu, tukavuga izindi ntwari tutari kumwe, tukafatira urugero ku bandi batari mu gihugu cyawe, atari ubwoko bwawe, utabazi, mutafite race imwe, mutavuka muri continent imwe, ariko ukavuga ngo naka yabaye intwari kubera iyi mirimo yiwe, niyo tuba twibukiraho. Abantu turi mu gufata imbuto, turi mu gufata imbuto dufite. Ubu butunzi ni imbuto Imana yaduhaye kugira ngo tubukoreshe, ariko tugafata ukayibibika mu kabati ngo wisitoke amazu menshi, wisitoke amafaranga, wisitokeho ibintu byinshi. Reka kubika imbuto, tera, kuko nurya imbuto ejo nta kintu uzasarura. Abandi bazaja gusarura, wowe usange warayizawe. Dukoreshe igihe cyacu neza, tureke kurya imbuto, dukorere nk'Imana, kuko umurimo ni wo Imana izihabwa icubahiro kubera imirimo dukorera Imana. Mwakire ijambo ry'Imana, mugire ibihe byiza, ndabakunda mwese.